vetkwa natkwa kenabara zuruku do muraru chirine con esa mucha observabe rumuta con isurubara Zaboni biwa kora vista kabuta bamiru goro kono. Murabe maso ataji dunganzu bacha mitanzu. Murakomeze mutwaze ntabwo nzabahanze. Gumana namwe timburi bibarwanya. Wamwanzi wita kubagarura mucya azamukubitinja njamwe muremure muhumure naratsinze nimekuru kuku niyagirije zihirane cyane umenye kunda umwanya wanjye niba guhinda kandi umusanga ntukabikangwe ujye umpamagara nanjye nze tujye tujyana niyashiri kandusangari wa ujumu ujunyambazamu.